Mwakomeje kubana nanjye, ni Amahirwe Canisius, ni MC unyeneye, nta kibazo wamvugisha ngo neza, simbenda kandi ndahendahenda. Nimero yanjye ni 0780283301. Ariko kandi mu gitaramo ntabwo twari twenyine, n'ubundi nari ndi kumwe na studio nziza y'akataraboneka, ni Gepo Studio. Aba ngaba bagukorera ifoto y'akataraboneka, amafoto y'ubwoko bwose barayakora, passport, ndetse kandi bakora na video y'ibirori ibyo aribyo byose, wabatumiramo baraza. Bakora ndetse na live stream. Aba ngaba ni aba mbere bakorera hano i Gihara. Uturutse i Kigali uratega bisi ikugeza i Gihara, ukigera kuri sitasiyo ya Gihara uba wababonye. Ndetse kandi uturutse i Muhanga ndetse no mu majyepfo, urazamuka umuhanda ugana i Gihara wo mu Nkoto, uhita ubageraho neza iyo ukigera kuri sitasiyo y'i Gihara. Ni Gepo Studio, tuba turi kumwe na Emi Picture ndetse na Kazori Image n'abandi bose bakora muri iyo studio bafite inararibonye, barabyize neza, bafite amasertifika, ibyo bakora bibahesha isoko. Ukeneye iyi Gepo Studio ko bagukorera mu birori, ariko kandi waza kubahamagara 0786513359. Ica ni kuri Gepo Studio, ni ahabarangiye, ni hano i Gihara kuri sitasiyo neza, ukihagera utubona. Bakora byiza kandi bidasanzwe, yaba ifoto yo muri studio, ndavuga shoot, ndetse n'andi mavideo y'ibirori ibyo aribyo byose babikora neza kuko barabyigiye. Ndabashimiye, twabanye mwese muri iki gitaramo, nimwatsinze njyenyine muri none ninajurwa. Ndashimira cyane Emi Picture ndetse na Kazori Image guturuka muri Gepo Studio. Ciao ciao.